Mwana, shakubaza ibintu nabonye muri iriya ntuza, nawe wabibonye kuri iriya saha mu biryo bamaye, nari ndi kubonamo igihanga cy'umuntu. Ni ukuri kw'Imana da. Nanjye nari nzi ibyo bintu, nari nzi ko nta wundi muntu byabayeho. Uzi ko umva, Ngiye sinzi kubona ko mbonamo urutoki rw'umuntu. Reka se, urutoki? Mbonyemo urutoki, nkajya ngira ngo sinzi ibyo ari byo. Ahubwo Mwana, bashobora ko ubwo se abandi ntibabagaburiye amatako y'abantu mwa? Oya da, nari navuze ati ndaza kubikubazaho numve, none ndumva nawe ari uko. Umva ngewe we. Iyi pati sinzi uko yari imeze. Uzi ko narangiye kurya, mpita nshaka kurya mu musarani, mwana, numvise nk'ubiwe. Abantu Byadanje. bose nageze kuri toilette nsanga abantu bose birunze bari ku murongo, ati jya inyuma, jya inyuma. Reka nkubwire, mwana. Sinzi uko bigenze. Iriya party twari twagiyemo, bazi cya kijyama nacyo Bafudeyi. tutazasubiramo niyo ha. Uriya mujama ariko papa we ngo nkabagabana hari ni amakuru y'igihuha njya numva. Uzongera kurya inyama? Rero hari abatipe noneho bari nka batandatu barifatanyije bari ukuguru k'umuntu. Ariko sha. Bino bintu sinzi. Kuguru k'umuntu. Ahubwo Ih, bashobora gufunga umwe. Oya da, ibyo ubundi iyo bigize ukuri sente tu, ahubwo si waba mfite ndababona narapanze ko weekend tuzasohoka tukajya mu Kagera, ariko sha bambwiye inkuru zibabaje, man. Hari ibintu by'amavampire byakatse nyine abantu, ngo sinzi ukuntu biraza kugenda. Sha sinzi, muri iyi minsi wagira ngo sinzi ikibazo kiri kuvuka mu bantu. Ahubwo se buriya ngwiki, ntabwo ibyo bintu bishoboka ngo baraye bamubuze. Okay, ubwo ntacyo, noneho kanze mbikurikirane ndebe ukuntu sha, kanze ndebe ikintu nabikoraho, mpamagare wa mutipe, man. Wumvishe ibyabaye, man. Ese man, ubwo biba byatewe n'iki? Ubu noneho ahantu tugiye gutemberera, man, bafite umutekano. Uzasubira muri birthday? Oya. Ntabwo ibyo bintu biba bishoboka, sinzi ukuntu bimeze. Umuntu wese uzongera kuntumira muri birthday. Abambwiye ko bariye akaguru nibo bancanze. Ahubwo se umutwe nabonye mu mana we, ndumva. Mwumve basore, mwumve babaze, mwumve babaze, mwumve babaze. Bimeze bite? Ingofero se zimeze nk'izabazirunge, gushaka iki? Umuntu bamuriye akaguru. Ese kandi n'ibindi bikubwira? Murabena aha. Hari aho byumvise? Nta muntu muvuze bari. Nawe ushaka kumurya? Ntabwo ari mwebwe mpoze numva. Bagurya abantu. Ngo urye abantu? Umva man, mwumve mbabaze ikibazo. Ubundi bino bigofero aba bantu Nyine mwumve sijya mbabaze. nizera. Mwumve Oya da. mbabaze, witonze nkubaze, sibyo? Dutuze twumvikane, sibyo? Njyewe nyine ndi umukerarugendo. Ndi kubibona. Ndi guturuka mu gihugu cya Amerika, uri kumva? Shabwo uri mukerarugendo wuzuye mu mateka ye. Nubwo nari umuzungu, American nubwo nari freedom we. umuzungu, ariko nyine ndi umukerarugendo, uri kumva? Aha. Nturutse mu gihugu cya Amerika. Ndi kubibona. Naje gusura muri iki gihugu cy'u Rwanda, ariko numvishemo ikibazo cy'amavampire ari kurya abantu. Muri zino Ikinyarwanda minsi cyiza. rero. Wagira ngo wavukiye i Kigali. Muri zino minsi ibintu biri kugira Noneho baretse Biri nkwereke. kugira. Baretse nkwereke, numvise uri Vampire. kuvuga ku kintu cyo kurya abantu, uri kumva? Noneho hagenewe wari uvuga ukuri. Ni njyewe. Ngo umuntu bamuri kugura. Bamuri kugura. Ese bishoboka ko bamuri kugura? Ahaha, ndakubwira ubuse ni ngombwa ko mbikubwira? Ubundi kubera icyo uri kutubaza? Ndagira ngo umva se, njyewe nyine ndi kugira ngo menye amakuru neza y'igihugu cyanjye. Reka nkubwire, reka nkubwire. Mbanze nkubwire. Reka nkubwire, ahantu ugiye gutambuka witonde. Tuvuye muri birthday y'umujyama wacu, ariko Muri Muri wagira ngo ni birthday. Birthday ye, ariko wumva uzi ko mu isani bamaye Ngaba witonze. Mbonyemo inuza. Rindira gato, rindira gato. Urabuninza, urabuninza. Oya da. Halo? Aragira. Mba mbabwire se. Mpuye n'abatipe bari kwivugisha ibintu byo kurya umuntu. Ese ni umupolisi? Nta n'umwe uri buze kuncika nyine tu. Ntabwo ari twe. Nta n'umwe urancika. Ntabwo ari Nyine twe. mugire vuba vuba, muzane iyo pandagari dutwara abantu. Oh, ntabwo ari twebwe. Kumwe nabo bari kuvuga ku Iyi, kintu cyo kuvuga gerageza. ngo bavuze ngo bariyemo umuntu. Oya. Ubanguke vuba vuba. Arabeshya. Ibintu nababwiraga, man, ni Aya kuduhuza ntabwo byari sawa. Ugiye kwaja. Ibintu ndi kubabwira ni byo, man. Ubundi iki None se, ngiki cyaba man, cyambaye rero- igice kikaba Oya, gifite reka ubwenge. twumvikane. Mukumva ibintu, man, None se ko ibintu by'akaguru, man, ku isahani. Nitwe twagatetse, nitwe twakabaze. Urutoki nariye ni wowe warungaburiye. Ikintu ugenda kubabwira ni cyo. Wisituriza, man. Ntabwo wagakoze biriya bintu wowe, sinzi n'inturuka wowe. None se, man, ikintu ndi Urutoki kubabwira nariye ni wowe warungaburiye. Oya. Umva ahantu bari gupfira, man. Umva. Wa, man, ibintu ntabwo Ariko se mwana. duhururiza koko. Oya. Ni ibintu ndi kubabwira byumvikana. Uzi ikigiye kuhashaka. Nanatekereza ukambwira ngo umuntu ngo bafashe akaguru ke ngo bakagashyira ku isahani, ukumva ngo nta kibazo. None se bari bashyizemo akabe? Aba ngaba nibo baca amaguru twariye. Intoki nariye rwose nibo baziciye. Umva mwana, singiye kugumana nanjye bakantwarira akanjye. Rwose, man, rwose.